Nari ngamije nyine gutanga kongzi zanjye kuri uyu muryango. Ni ubwa mbere ngize ibyishimo bimeze kuriya. Byari byinshi, numvaga mfite ubwoba muri njye. Bukeya nanone ngumva mfite ibyishimo. Ngama miliyoni ngibiki. Nuko nyine wambwiraga gusa. Igihari ni uko nyine nta mamiliyoni ntacyo. Iyi foto iri priceless. Ikintu kimwe namusaba support yo kujya kubikomeza. Amazina yanjye nahawe n'ababyeyi ni Nkunda Amahoro Kizito. Nkaba mfite imyaka 20 yonyine, ntabwo ari myinshi ariko nta n'ubwo ari na mike. Ni yonyine. Nkaba ntuye ahangaha Kimironko, akaba ari naho nkorera. Ni naho ukorera? Mu rugo. Uri umunyeshuri cyangwa nyine? Nk'uko ntabwo ndi kwiga nk'uko n'abandi bose batari kwiga. Twese turi kwirinda corona, ariko na mbere yaho nyine nari nararangije high school. Narangije high school, ariko nyine niteguraga kujya muri university. Warangije mu biki? Narangije muri electronic and telecommunication. Electronic na telecommunication. Ubu ngubu wicaye imbere y'ibishushanyo, ibyo bintu ubihurira hehe? Wabihuje nk'uko mubibona nyine, murabona ahangaha nta nsinga zihari. Ubundi ku ishuri nabaga ndi mu nsinga, ni mu makayi, wenda aho byahurira wenda ni mu mpapuro, kuko nkoresha impapuro n'ubundi nkora naho byahurira. Ariko ibindi byose birahabanye pe. Ni ukuvuga ngo nabaga ndi ku ishuri abana tinarayobye. Nayo majwi nyine nahoraga numva ku ishuri. Ariko nyine nkibirangiza kubera urwa rukundo rwayo ibyo narabikomeje, ndavuga reka mbikomeze nyine ndebe aho byangeza. Kizito, ubungubu uri kwamamara cyane cyangwa uri kumenyekana cyane kubera iyo foto ukikiye. Mbere y'uko ngikubazaho, banza utubwire ibintu byo gushushanya wabitangiye ryari? Kubitangira, igihe nabitangiye nkiri umwana muto cyane, ku buryo ntabasha no kubyibuka. Nabitangiye nyine nakuze nisanga gutya. Ni ibintu navukanye, ibintu nakuze nkunda kureba ibishushanyo, nkabikunda, nkabona ndetse ibingibi ngiye kuki ntabishobora. Nuko nyine nisanze, ntabwo navuga ngo nabitangiye iki gihe nyine tu. Nawe wamenye ubwenge wo nushushanya gutyo mu muryango se, cyangwa ababyeyi hari uwajya kubikora? Reka da, ni njye wa mbere. Ndumva bitangaje. Ubundi iyo foto ukikiye ni ifoto ya His Excellence Paul Kagame ateruye umwuzukuru we, umwana w'imfura ya Ange. Kubera iki iyo foto ari iyo witekereje ute kujya gushushanya? Mbere na mbere nagira ngo ntange congratulations zanjye kuri grandpa wacu, grandpa w'uyu mwana ari we perezida wacu Paul Kagame. Congratulations kuri Ange Kagame, mama w'uyu mwana. Congratulations kuri Bertrand, papa w'uyu mwana. Kongzi kabisa. Ariko nyine ni ukuvuga ngo iyi foto impamvu icyanteye nyine kuyikora, si cyo warumbajije? Ni urukundo, icya mbere ni urukundo mfitiye uyu muryango. Ndabakunda cyane kandi nzi ko n'abandi bose bamukunda, bakunda uyu muryango. Icya kabiri cyanteye gukora ino foto ni
cya gihe iyi foto yari iri gutrendinga, nanjye nibwo nayibonye. Muri kiriya gihe hari ndumva hashize nk'ibyumweru nka bibiri ntibeshye, nanjye ndavuga nti reka nkore aka kantu nshaka gutanga appreciation zanjye kuri uyu muryango, kongzi zanjye nyine. Tu nabikoze biri aho, sinabikoze nyine ngamije gutwika, niko babivuga. Nyine nari ngamije nyine gutanga kongzi zanjye kuri uyu muryango, ariko Urayishushanyije. mba ndayishanje gutyo nyine. Nuko Byagutwaye umwanya ungana gute kugira ngo uyirangize gutyo? ntago na precise neza umwanya byantwaye, gusa mfashije neza nyine, ni nk'icyumweru n'igice. Icyumweru n'igice. Kubera ko nyine ni muri bya bihe nyine ya trendingaga, nanjye nibwo nayiboneyeho. Ubwo urumva ni muri icyo gihe nyine tu. Nyuma y'icyumweru n'igice ubu urayirangije. Mba ndayisoje. Ewa, ndabona kabisa warayikoze pe. Wagerageje, warayishushanyije uko yakabaye. Ubundi wakoresheje iki? Ko urabona n'amaba n'amakala, n'isura y'umwana, n'isura ye, His Excellency wari umuteruye, byose neza ni copy paste y'ifoto. Wakoresheje iki kugira ngo uyishushanye gutya? Nakoresheje ni amakureri nari mfite, ni amakalazi nyine yasa gutyo nyine. Bayita konte apahi, aba hariya ikirezi uhashaka yajya kuyareba. Niyo nakoresheje nyine, ndavuga nti reka nkore aka kantu nyine. Igihe nyakoresheje mbona kavuyemo ari keza, ndavuga nti reka nka postinge nyine ndebe tu piraho. Wagapostinze Nagapostinze kuri IG yanjye. he? Nta muntu wigeze ugataginga se? Nagataginze Paul Kagame, ntaginga Ange Kagame. We nta IG numva agira, niba nayigira sinyizi. Wagataginze Perezida gusa. Hanyuma nyuma yo kugataginga biragiye bibaye aho ugiye kubona ubona Angela ipostinze, wabyakiriye? Byarantunguye cyane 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 ndetse. Mbese iposte ye ni wowe wayibonye cyangwa ni abantu bakubwira ati reba kuri TV? Ni kuriya nyine yacicikanye, yaracicikanye cyane. Ngiye kubona mbona Lucky Nzeyimana niwe wayipostinze bwa mbere. Nanjye sinari nakayipostinze kuri Twitter, niwe wayipostinze bwa mbere kuri Twitter. Arangije taginga Ange Kagame. Ange Kagame nuko yayibonye rero. Gusa Like watumye watumye, wayipostinze kuri Twitter ataginga Ange. ariko nyine bwa mbere ni umufriend wanjye nyine wayiripostinze nawe kuri IG ataginga noneho Lucky Nzeyimana. Nuko Lucky Nzeyimana nawe yayibonye. Ibiragiye iragurutse. Mbwira ubundi wiyumvise ute kwanza? Kwiyumva byonyine byari ibyishimo birenze, ntabwo ari ibyishimo bisanzwe. Ni ubwa mbere ngize ibyishimo bimeze kuriya. Byari byinshi, numvaga mfite ubwoba muri njye bukeya, nanone nkumva mfite ibyishimo. Nuko niyumvaga aba friend be benshi bampamagara bagira ute, narisivinze amakolu menshi menshi cyane. Bavuga watwitse watwitse, nuko ntabakubazaga akantu yabwiye ati ifoto wakoze umuti. ngo amamiliyoni ngo Hey. ibiki. nuko nyine bambwiraga gusa. igihari nuko nyine nta mamiliyoni Nama miliyoni. ntacyo Ubundi se ubwo bakubwiye ngo uyigenere nk'agaciro, bakubwiye ngo uyigurishe, tubwira agaciro tukwishyura, wayiha n'agaciro kangana iki?
Iyi foto ntabwo nayikoze ngamije kuyigurisha. Ntabwo nari ngamije kuyigurisha. Ntabwo nayigurisha rero sinagena nyine agaciro. Nayikoze nyine nshaka gutanga appreciation zanjye. Rero Ariko urumva ntabwo wayikoze ushaka kuyigurisha. Tuvuge barakubwiye ati rero wakoze akazi gakomeye cyane. Tubwire agaciro kayo. Ntabwo. Tukwishyure. Iyi foto iri priceless. Eh. Nyine ifite agaciro, iyo bivuze iri priceless, ifite agaciro karenze amafaranga. Ifite agaciro karenze. Amafaranga. Hari ibishushanyo. Oya, reka mbireke ibyo ngibyo. Icyo tukireke. Ya, ubonetse mbamubaza. Ninde wundi w'icyamamare wigeze gushushanya akagupostinga cyangwa akishimira ifoto ku rwego nkuru? Ibyamamare byo ndabishushanya nkabataginga nka Gilte, ariko nyine ntawe kuri ubu, ntawe nyine, ntawe wari wa reactinga nk'uko Ange Kagame yabikoze. Gusa nyine mbifata nk'ibisanzwe, nta big deal mbigiraho nyine, tu biba biri aho tu. Byakweretse iyihe shusho muri uwo mwuga wawe cyangwa kuri iyo mpano yawe? Byakweretse iyihe shusho? Ishusho byanyeretse ko nyine ubu bwoko bwa art nagize ni njye nyine wabwitekerereje. Byanyeretse ko nyine babikunda, bimpa ishusho yo gukomeza kubikora, gushaka ubundi bumenyi bwisumbuye kuri ubu ngubu. Urebye n'iyo shusho nyine tu. None ubu ngubu aka kanya His Excellency aguhamagaye akubwira ati nsaba ikintu kimwe, washushanyije neza ndabibona kandi ufite impano, nsaba ikintu kimwe, wamusaba iki? Ikintu kimwe cyonyine. Iki? Numva byinshi namusabara. Aya, Ariko ndakubwiye ikintu hitamo kimwe kimwe. ambwiye kimwe cyonyine namusaba ko duhura gusa. Wey, mwabonanye deja? Hey. Mwabonanye, arababwira ati nagushimye ifoto washushanyije. Niyo mpamvu naguhamagaye kugira ngo tubonane ikintu kimwe. Wamusaba iki? Ikintu kimwe namusaba cyonyine. Ibi bintu ndabikunda, namye mbikunda, sinzi n'uko bizamvamo, menya biri mu maraso yanjye nyine, nk'uko utakwiyanga cyangwa utakwa. Ni nk'igice nyine, ni nk'igice cy'indimo. Ikintu kimwe namusaba support yo kujya kubikomeza, nkiyungura ubundi bumenyi burenzeho ubwo mfite, kuko ibi ngibi urabona mbikora ntarabyize, ngaho noneho ibibazo mbyize, ni urundi rwego. Noneho sinzi aho byagera, gusa nzi ko byarenga ahangaha. Ndabyizeye neza, nicyo cyonyine namusaba. Ndumva ari nacyo cyonyine namusaba. None mu bintu byose, mu bishushanyo byose umaze gukora, ni ikihe gishushanyo washushanyije ukakigurisha amafaranga menshi? Hari igishushanyo nigeze gukora amafaranga menshi, byari kera, ni amafaranga 30,000.
Nabwo ni ifoto wari washushanyije nka gutyo cyangwa ni ifoto n'umuntu nyine wari wampaye akazi tu biraho bisanzwe ndayishushanya anyishyura gutyo nyine tu hari nka ryari umwaka ushize wari warangije kwigana nabwo se cyangwa nibwo narangije muri 2018 nibwo narangije ubwo nyine 2019 nakoze ibi sinigeze nyine nkomeza kwiga nyine tu nabaye mbiparitseho gatoya ya wambwiye ko ushaka guteganya kujya kwiga kaminuza kuki udateganya gukomeza gushushanya kandi ubiko njye numva nyine burya nta kosa riba mu kumenya nta kosa riba mu kumenya ahubwo habikosa mu kutamenya ndumva niyo perspection yanjye ndumva rero kujya kwiyungura ubundi bumenyi burenze ku bwo mfite mba numva nta kibazo kibirimo niyo mpamvu navuze nti wenda nshobora kujya kwiga ibintu bitambuza gukora ibyo nakoraga mbere gusa nanone bimpa ubundi bumenyi byongera kubwo nari mfite so niyo nyine ide yanjye nyine numva nyine numvishe nshaka nyine kujya kwiyungura ubundi bumenyi busanzwe ababyeyi bawe iyo babonye uri gushushanya gutya bakubwira iki ababyeyi banjye iyo babibonye barabikunda nabo nabo babona nyine ari nk'undi muntu babyaye barabikunda gusa nyine mbere ntago basaga nk'aho babiha agaciro cyane babonaga ari ibintu biri aho bisanzwe wenda ari nka hobi y'umuntu nyine akunda kwikorera kuko babonaga mbikora mbikunda cyane narabikundaga cyane gusa nyine ntibabihe agaciro cyane gusa nabo ntabwo nabi blaminga nabo wenda wasanga wenda ari nko kutamenya ari nko kutamenya kwabayemo gusa ubu ngubu nibo ba mbere bari kuma go ahead kunshyigikira nyine tu wari wigera ubashushanya cyangwa hari n'ifamili yawe baba barashushanyije ni benshi na abafamili yabo ni benshi uwo nashushanyije ni mama nabwo namushushanyije kera gusa ifoto ye nagize gutya ndayibura gusa nyine ubu ndi muri gahunda nyine yo gukora indi foto noneho twese turimo n'umuryango wese uyu muntu ashaka kumushushanya umuntu akuzanira ifoto yawe adashaka kumushushanya wa umucharginga bingana gute cya mbere biterwa n'ibikoresho ashaka kunkoresha kuko hari ikereza ko ahubwo ari wowe wagakwiye kumenya ngo iyi foto bitewe n'uko uyishaka ndakoresha ibi n'ibi n'ibi nyine biterwa nyine n'uko uyishaka bwa mbere haza uko uyishaka bwa mbere ntabwo haza uko ibikoresho byanjye bimeze cyangwa iki bwa mbere haza uko uyishaka ubwa kabiri hakaza ibikoresho mfite ese bishobora ako kazi biri buze nyine kuzana uko bishaka ubwa gatatu hakaza size ayishakamo rero ibyo bintu bitatu mbigenderaho nyine iyo ndi gukora iyo ndi gucajenga umuntu ubwo rero sinajya muri detaye nyinshi iki n'iki gutya ariko nuko bimeze ubwo ugereranyije wenda ubwo ntabwo uzi igiciro wavuga uti ifoto byibuze iciriritse ibihagaze nk'aya ngaya iciriritse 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 navuga ko ari nk'ibihumbi nka 45 ngo babyumvise ngira ngo ngo wabyumvise rwashaka ahari ushaka ko umukorera umuti nyine nawe nuko byifashe iyi foto ya bitray kubera icyo washushanyije kuki wahisemo gushushanya bitray
Ifoto ya Bitray nkunda Kenya Trap. Umufana wa Kenya Trap. Ndumufana wa rap muri rusange. Ndumufana wa rap muri rusange. Nakunze ku buryo nyine nagiye ndeba ama interview ye, ndeba indirimbo ze ndazikunda, ndamukunda. So n'urwo rukundo nyine tu numva ndamukunze, ndavuga nti reka mukorere aka kantu ibintu bigende neza. Akiyibona yakubwiye ngo iki? Sinzi, ndumva ataranayibona. Kuko nta reply, nta reply ye nyine inyuma yaho nigeze naki. Ariko warayimuhaye wowe? Narayipostinze ndamutaginga, ndanayimuha muri message. Mvuza nyine nta feedback. Menya atarayibona. Ntabwo arayibona. Ariko nayibona buriya wenda izamushimisha. Atayibonye. Atayibonye nabwo nta kibazo. Ntacyo bintwaye. Ntacyo bintwaye pe. Wenda nyine buri muntu wese kuko ntago muzi, ntago turahura, ntago iki. Wenda afite ibyo agenderaho, afite uko ameze kwe. Ntago najya kumujanjiga mvuga ngo iki ngo yanze ngo kugira ute. Ni nk'uko nakoze iyi foto ntagambiriye ko Ange Kagame yayivugaho cyangwa iki. Sinigeze ntekereza ko yanayivugaho. Nuko nyine nayikoze njye nyikora kubera urukundo. Ntago ari ngombwa ngo nanjye anyereke urukundo namweretse. Ntago biba ari ngombwa cyane kwerekana nyine niba ukunda umuntu ngo akwereke urukundo rungana nk'urw'umwereka hafi. Ntago ari ngombwa cyane. Njye ntacyo rero byantwara, atayiplayinze, anayiplayinze byanshimisha. Atanayiplayinze ntabwo byambuza kugumya kumukunda cyangwa kumukurikirana. Nyuma y'iyi foto ya His Excellence, navuga ko yagukoreye umuti mu mvugo zigezweho. Ni iki gikurikira? Igikurikira ni ugukomeza nyine. Ni ugukomeza, ntabwo ndi buhagarare. Ni nk'uko nyine ndavuga, I mean mu buryo bwo kwagura, kuko ubungubu ibyo ukora ubikorera mu rugo, kandi uburyo ubikoramo ntabwo navuga ngo ubikora kinyamwuga cyangwa mu buryo bw'umwuga, kuko ntabwo ari byo bigutunze. Sintekereza ko bikwinjiriza amafaranga umunsi ku wundi. Ni muri urwo rwego mbivugamo. Mu kwagura urabona nyine n'ubundi ndi mu murongo wo kubigira umwuga. Ndacyabitangira, ndacyabyigaho neza, ndacyabinononsura nyine gushaka nyine nk'ahantu nakorera. Gusa nyine nabyo ibyo biba bikeneye support y'ibikoresho, y'ahantu. Ubwo urumva rero ibyo bitaraboneka nguma gukora nyine nk'uko nari nsanzwe nkora. Wowe uragumye ugakora, support nyine iziramo kubera ibikorwa. Wowe uragumye ugakora, ugapostinga, ukabyamamaza. Support nyine iziramo muri uku gukora kwawe. Ya rero ndumva nyine ndagumya nkore nk'uko nari nsanzwe nkora. Support niza, that's great. Nzayakira nyine tu, bizaguka. Ubu ngubu Ange Kagame abaye ari kukumva, wamubwira iki? Abaye ari kunyumva, cya mbere namubwira ndamukunda cyane, icyo ni icya mbere. Icya kabiri namubwira ni uko namusaba nyine ko twahura, nta kindi. Wamusaba ko mwahura. Hanyuma Dadiwe ari nawe washushanyije. Nabyo ni uko nguko, nta kindi pe. Nta bintu by'ubufasha se kugira ngo impano yawe ikomeze yagure. Ibyo byaza nyuma yo guhura. Icyo wifuza cyane ni uko nyaboneka niba bakumva rwose bagufashe ubusabe bwawe bugereho, na cyane ko
wagaragaje impano ibidasanzwe ya ntabwo isanzwe. Hanyuma Kizito, turi gusoza ikiganiro tugiranye, Yego. ni iyihe nama wagira urundi rubyiruko? Kuko urabona nk'ubu ntabwo abanyeshuri benshi, ntabwo abanyeshuri bari kwiga, birirwa mu rugo. Sometimes wenda wowe ibi bigufasha no gukoresha neza time yawe, ukavuga uti aho kugira ngo njye mu bitafitiye umumaro, reka mbe nihugiye muri ibi ngibi, bishushanye nkora iki? Urundi rubyiruko ni iyihe nama warugira? Icya mbere nababwira, iyi ntibayifate nyine nka muri ibi bihe turimo. Ibi bihe turimo, iyi ni big opportunities nyinshi. Harimo opportunities nyinshi cyane, kuko usanga nyine nk'iyo umwana ari ku ishuri, aba ubwenge bwe bwinshi buba ari mu makayi, ese homework iki, aba teacher iki, directeur iki, ukwepana n'iki n'iki. Urabyumva? So rero kuba baragumye mu rugo ibi bihe, ntekereza ko ari opportunity babonye ihambaye. Ntabwo nayitinya kuvuga ko ihambaye, yo kwimenya ubwabo. First of all, ese nshoboye iki muri njye? Mfite iki muri njye cyatangaza abantu, cyangwa se cyagirira akamaro wenda nk'igihugu cyangwa nk'abanyegereye bose? Iki gihe rero turimo ni icyo kwitekerezaho, ukareba ikintu ushoboye kurusha ibindi. Hambere ababyeyi bacu, ikintu cya mbere bashyiraga imbere ni ikayi. Ikayi, ntekereza ko umwana wese ufite umubyeyi aba amushishikariza ikayi na bike n'ikaramu. Gusa muri ibihe tugezemo, muri perspection yanjye nyine tu, mu buryo mbirebamo, ntabwo ari wenda perception y'abandi cyangwa iki, ntekereza ko impano, ikintu kikurimo, ari cyo cy'ingirakamaro cyane kurenza iyo kayi na bike. Ushobora kuba ufite impano yo kwiga, ikayi yawe nyine akaba ari yo mpano yawe yo kwiga no niki, ariko ushobora no kuba ufite izindi mpano. Icyo nicyo nyine hanze baturusha cyane, ni nacyo giteza imbere cyane ibihugu byabo. Kureba umwana ese ashoboye iki, yakora iki gituma nyine cyamugirira akamaro, kikanagirira akamaro n'abo begeranye. So rero inama nabagira youth n'ababyeyi, ni ukureba abana babo ese bashoboye iki, bazi iki, ni iki kibarimo. Nabo ubwabo n'abana ubwabo bakireba, se ni iki nshoboye, bakaba bashobora nyine kucyagura bakakibyaza umusaruro. Icya kabiri ni work hard, ntibazacika intege. Ibyo ari byo byose mu itangiriro nyine biba ari bibi cyane, biba ari bibi, biba binagoye, gusa nyine results ziva muri bya bintu bibi. Burya deshe ntuza ibi deshe, ntago wakora ibintu biri deshe, ntago wavumbura ikintu kitavuye mu bintu bya deshe. Ndatekereza ko namwe abanyamakuru, iyo mugiye gukora inkuru, mubanza kwandika ese iyi nkuru irahe, ukayisoma ukayisubiramo, ukavuga ati hapi ntago yakora umuti, ugazinga urupapuro ukajugunya hirya, ugakora indi nkuru ukajugunya urupapuro. So rero utarakoze izo deshi, ntabwo wabona nyine ko inkuru izaryoha byanga byakunda. So rero muri izo deshi ukora ntiwavamo ikintu kizima. Rero ntibagatinye gukora ikosa, ntibagatinye nyine ibintu ngo ngati ngo ntakore iki, ngo ntakore ikosa. Wapi, we kora amakosa ukora niyo uzigiramo. Ya ni icyo ngicyo. Kizito, wakoze cyane ikiganiro tugiranye, kandi ukomeze aho ngaho, impano yawe uzakomeze kuyagura. Ya murakoze namwe BTN, na ndabashimira kuba mwansuye BTN TV, kandi muzagaruke. Zagaruka.
Urakoze Sawa cyane. sawa.